ngiye kubasuhuza bakurikiye Jisho TV. Uyu munsi ngiye kubereka application ishobora kugarura amafoto video n'audio, ariko ngiye kwibanda mu kugarura amafoto. Nta kindi ukora ujya muri Play Store aho dukora application, warangiza ugashakisha application yitwa Recover Deleted Photos. Iyi application iyo uyibonyeshya muri telefone yawe yarangiza kuba installed, arangiza ukayifungura yitwa Recover Deleted All Files. Iyo urangije rero kwishyira muri telefone yawe urayifungura. Iyo urangije kuyifungura rero nta kindi ukora, wowe ugenda ukurikiza amabwiriza. Ugenda ukurikiza amabwiriza rero niko igenda ikuyobora. Rero urangije kuyikanda bakuzanira ahanditse start, nkuko muhabona urutoki ugiye kubereka. Iyo rero wageze aho hari handitse start uhita ukanda. Iyo urangije gukanda kuri start bakuzanira uburyo butatu nkuko nababwiye, rikava image, video na audio. Wowe kubera ko ushaka amafoto uhita ukanda kuri rikava image. Iyo urangije gukanda bakuzanira kuri scan, nawe hariya niho uhita ukanda, noneho telefone igahita itangira gushakisha amafoto aba yatibwe mu buryo umuntu abishaka cyangwa atabishaka. Ngira ngo murabona ko amafoto yacu yari yabuze arimo yabonetse. Icyo gihe rero nta kindi kiba gisigaye aba ari ukugiye ukuyakirikaho ukayasevinga. Bibutse ko mukora subscribe, like na share, ndetse mugakanda ku nzogera mukajya mubona ibiganiro nk'ibi ngibi by'ubwenge.